Utansiga mwana ngira mutu. Tato. Yo! Meze neza. Urimo kwiruka ngo ujyane se wahagira uvehe. Nzavuye ku ishuri, mwana. Ukora iki? Usaba uruhushya. Wiki? Uzi ko utabimenye? Reka reka, ntacyo namenye. Bamubwiye, bamubwiye. Akarere kacu kaduteguriye amarushanwa. Urumva? Yo kugaragaza impano zose, mwana. Harimo kuririmba, urumva? Drama, urumva? Ndetse n'ibindi batuzaniye byose. Ese ko nanjye mfite impano yo kuririmba, nshuti yanjye? Ufite impano yo kuririmba? Cyane rwose. Uvugishije ukuri? Ni ukuri kw'Imana. Nta na kimwe bisa. Mubwire. Mu rugo bambaye 5000 byose. Urumva? Nawe genda iwanyu baguhe 5000. Uze tujye kwiyandikisha. Urumva, amafaranga 5000 ntabyo nabona. Urabibona, ahubwo umunanikiye. Umunanikiye. Reka reka, ntayo nabona. Uzi n'ibindi? Ndagusize. Nta Uba mwana wisiganira, tujyana tujyana, mbabarira rwose, mbabarira. Vayo, twihuta aho tugiye. Ni uko byabaye ibintu bijyanye na gahunda za leta. Ngira mituweli nari kuzayitanga. Ariko ni byiza bro. Hariya nasanaga ino nkwi mituweli tukagira. Ariko twaba tukamenya agaciro ka mituweli. Kubera iki? Ino mituweli imena ko n'ubundi urumva mituweli utanga amafaranga ukabona Ariko ugahaga ugahaga utihune. Gute mituweli idafite agaciro? Dore impamvu mituweli idafite agaciro, urumva, dutanga mituweli umwaka ugashira tutivuza. Cyane si ibyo. Ako bakabukangurira so muri niko kari kutumuvuga gutya kane yasereze nubwo. Ariko reka nkubaze, indwara zirategura? Leta yakose irateguza maze rero abagore nimubura ibintu mwireguza. Gute? Eh? Cy'abagabo b'iki gihe barananiwe, gute mutumva ko mituweli iri imbere? None se reka nje kubaza. Urari gutyo si urarinda uvuga gutya? Eh? Hari. Mperuka kurwara ryari? Mbwira igihe. Ejo bundi umwana wacu wa muganga, ejo bundi nasohotse mu kigo cy'ishuri, imodoka ikabera mwashize. None buriya bari kuzibamba zerekeza he iyo uza kuba yataratanze mituweli? Ariko uzi ko ibyo bintu uri kuvuga ari byo? Uzi ko umwana bamuzanye babaye nk'ikibare ibyariya ibyariya Ni? Nimuturusha no mu mutwe. Mituweli yo ni ingenzi, mituweli ni ingenzi, ahubwo ni ukujya kureba mu kimina bakatuguza tukayishyura tukagera. Gusa niwumva igihe uba warahereye uvuga ngo mituweli se ni ibi? Erega n'agacanga tukajya ntabwo byatanga. Kuyateka ukajya gutekesha ibenzi. Uburyo ariko rero nabivuga abantu. Ntabwo ari iri imbere, ujye umenya yuko mituweli ariyo ngenzi. Bafata ubundi mukamana. Uzi ko wanarurara cyangwa ukagurisha bino bishyimbo ukabona mituweli, papa? Are are are, yeah, niko ubu ni unaniranye, ishuri nurya, ishuri ntabwo ujya, oya, ishuri ntabwo ujya. Niko ubu nonaha, mugabo mugabo mugabo, haguruka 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 haguruka, niko mugabo, ubu ishuri ntabwo ujya, ubu ishuri ntabwo ujya. None se kandi ko Ntabwo, oya, so ntabwo afunya hano. None se uzi ko nahereje ku ishuri jyewe, papa? Ugaruwe n'iki? Ugaruwe Ese n'iki? watusha ukumva umwana? Gashaka yiga asohoze, ugaruwe n'iki? Kumubwira icyiza nyine. Ndagira nyine ngo wabura imana yanjye, ni ukuri kw'Imana ndakwinginze. Ariko wagira umwana agaciro, hereza umwana agaciro, iyo utamuhaye fondasiyo ntabwo yabishobora. Ni wowe usigaye umwoshya, ni wowe umwoshya, ni wowe umwoshya, ni ingenzi. Ni wowe umwoshya. Hajya se mujya kuririmba ngo Ariko kuririmba? Ubundi reka ngo ni kangahe bajya guhereza umwana agaciro ntazi ngo biteye papa buri munsi utaha? Noneho njyewe kizahakazemo na positive na negative. Guhera uno munsi nushaka kuririmba. Uzaririmba urageze mu rwawe, wowe ukaririmba nyuma. Kubera iki? Mu rugo rwanjye, jyewe hano kwa Pasikali, bakubwiye ngo ibintu byose ni simbishaka mu rugo rwanjye. Umva papa, akamubwira. Ahubwo nibikomeza kubikora, ngende n'abatiwe. Mwana wawe, uko bizagenda kose nzagufasha mu bukene bwanjye. Papa, ujye umwihorera. Rero Gatera, ukuntu ibintu bya mwana yari akwiye ku ishuri, yaratugana n'ibyo. Nuko bizi. Umva, reka kamubwire nyine nari nje kugira ngo papa nyine ampereze amafaranga 5000 yo kugira ngo njye mu marushanwa. Pascal wahise mu mwana ngo bimeze. Nashakaga amafaranga nyine 5000 kugira ngo njye mu marushanwa nyine niyandikishe nanjye nagure impano yanjye. Nawe rero niba ushaka kuzana amategeko mu rugo n'umuganga rero ukoresha. Uretse. Nyine mfite impano yo kuririmba, nagira ngo bampe 5000 nanjye njye kwiyandikisha. Uririmba bya sha. Yenda ajyana mu ikipe sha. Ubu mwana wawe ntari ku ishuri, ubanza n'umupira ngo Nyine ni ku karere. Okay, mungu wanjye gato nanjye namwandikishije byonyine, ariko wayabona. Amafaranga ahubwo ubwabo amafaranga 5000 nayo bishe. Urabeshya. Ibintu rero. 5000 ntabwo ari menshi, wayabona umwana ukamuzamurira impano. Wowe se bayitanze wowe bayatanze? Ntabwo mube yagiye bariyo wiyandikishije. Ariko ubundi ibyo bintu by'amarushanwa bimeze utanu hasobanuye neza ko ibyo bintu by'amarushanwa Ibyo ntabwo uba ubizi. Ibintu by'amarushanwa se Bigaragare ko utajya uganiriza umwana. Umwana wanjye erega n'ubundi rero kubona umuntu umujyanama to mwabibanye utundo turagiye bitana tukaza ubu urugo rwanjye barayatse agatobero to ubu barigize agatobero, ariko abapasikari bagize agatobero, bagize padiri. Noneho mugo ni neza urusanzwe ni muri ibyo, papa ntabwo mbizi gakondo banyemereye kundihirira muri studio bakanishyura indirimbo yose na 2 miliyoni na miliyoni nijya wabyaye. Ibiti byo nakubwiraga. Ku mama wayo, ku mama wayo. Uburenganzira bwawe nk'uko Ayo shane wowe mwana, ahubwo we shane wowe mwana. Aya bagabo b'iki gihe muraturenganya cyane. None se? Muraturenganya cyane. Mwana wanjye rero, njyewe reka maze mu byo ibyo. Pascal byari byarakunaniye, ugendere ubyikemure. None se yatsinze miliyoni, yatsinze ngo 2020 ibi? Bimenye. None se njyewe umwana wanjye atari gute yagenda agatsinda nanjye mukorere iyo ndirimbo? None se mwana wawe? Oya, ubu iyo umuhereza uburenganzira, ubu natwe izo 2 miliyoni ziba zije. Ubu hari umwanya base, hari imyaka 2 bimutwara. Wawe, reka. Abagabo b'iki gihe mutumva Reka, bavuga nta jambo dufite. Rero ya ijambo murarifite, reka menya ngo hari uburinganire. Reka, ejo bundi ubu ngubu nkubita. Ariko mwa ibihe byose nzakubita. None se mwana wa, ni iki nagukorera kugira ngo byibura iyo ndirimbo utabonye? Isimbuzwa ikintu, ariko rwose mbabarira mwana wanjye, dore ndagupfukamira, uri umwana wanjye kandi ntibibaho no mu muryango w'iwacu wawe bitigeze biba. Musabe ikintu kimwe. Nanjye njyana rero mu yandi mashuri yigisha umuziki pe. Amashuri yigisha umuziki? Eh. Abo hose da? Aho ngaho ni ukunyumva, kunyumva. Kunyumva. Soza, soza senior six, sasa uhita ujya kwiga ukomeze umuziki. Papa, uranyemeye se? Hey. Genda kujya mu gatebe. Mukabishireba, nakatanga kacu na gukina nako ngo baranseka. Nanjye ndabyemeye, nishimye. Ni none se sibona uzi ukuntu cya umujyanama yaje akabwira ngo ujye ukina n'abana bawe, bizajya bibafasha gukura neza, ntibakorere ibikinisho, bakorere ibyo. Reba utarukanse nawe bwa telefone. Ari bukuru ngubu gato wagiye kumufasha ku bwanyu. Mugurire ibikinisho, ibyo adafite bimukorere, maze ubundi ariko rero nitunatekereza ibindi irabaga ubushwange nayo tuyishyire muri bisi nibwo umuntu mba nambaye twisetse, kandi urabizi agahinda tutari dute, amakobura, amaraya, amatoki, Byose si inzoga zawe. Noneho kugira ngo tubikore neza bamuhobeye n'abantu bakavuga ngo yewe noneho. Ako kantu, ako kantu. Noneho icyo gishyimbo mugitoranye neza, nanjye ndi hariya hepfo mu kabande kwenda imyumbati, tugikereke isaruro kuru soza sikire, ariko Imana yawe yagu sibyo? Gusa nibyo none mu miryango myiza, iyi niyo play twari twabateguriye. Jewe nitwa Itangishaka Emmanuel cyangwa Mutara. Rero tukaba twashakaga kugaragaza uruhare rw'ababyeyi mu gufasha abana babo bafite impano, kuko impano nayo ishobora kugira akamaro ndetse ikaba yazamura imibereho y'umuntu uyifite. Urakoze cyane. Tubashimire, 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 bakoze neza. Iri ni itangira. Ejo, ejo murahishiwe, ejo murahishiwe, dutegereje.